Kaze nshuti bavandimwe mu ijambo ry'Imana tuze gusoma hano kugira ngo tuze kuganira gatoya. Mbanze kubaramutsa aho muri hose, abakomeye gukora share na comment na like na subscribe. Muri abantu beza b'ingenzi kandi mukomeze mudushigikire kugira ngo muza muhora mubana natwe isaha ku yindi. Kora subscribe no gukanda kuri ako kantu gusa k'umutuku, hanyuma ibindi biganiro ukazogomeza kubibona ugakanda kunzogera kugira ngo dukomeze kubana umunsi ku wundi. Reka dusome ijambo rito hano kugira ngo aribyo twifashisha mu kiganiro. Ijambo riri muri Yohana 15 guhera aho ngaho. Ndi umuzabibu kuri kandi data niwe nyirawo uwuhingira. Ishami ryose ryo muri nje ritera imbuto arikuraho, iryera imbuto ryose aryagamyaho amahage yaryo ngo rirusheho kwera imbuto. Iri ni ijambo riri hano mu gitabo ca Yohana 15 guhera aho ngaho. Tugiye kuganira hejuru y'imbuto. Iri ni ijambo nashatse kugira ngo tuganireho mu magambo nk'atatu. Tumenye ko kuri imbuto cyangwa uri igiti. Turaganira muri cadre y'umuryango, tuganire muri cadre y'ubuzima, tuganire muri cadre spirituel yo mu ijambo ry'Imana. Duhere muri cadre spirituel. Ijambo riratubwiye ngo nije muzabibu w'ukuri. Imana niyo muzabibu w'ukuri, Yesu Kristo niwe muzabibu w'ukuri, hanyuma twebwe turi amashami. Ishami rigira ubwiza bumwe gusa, ni imbuto. Ariko ishami ryose ridafite imbuto ntabwo ari ishami. Ishami ikintu ciza kivuga ngo iri shami ni ryiza nuko ryera imbuto ryayo. Uri mu gusanga mu itorero umuntu yagira ikanisa ryiwe ari pastor akavuga ngo ni kanisa ryanje. Uri ishami ntabwo uri igiti, ntabwo uri kanisa. Dukura ico kintu cyo kuvuga ngo ni kanisa ryanje, ngo ni ministeri yanje, ntabwo ari yawe. Vuga gusa ngo uri ishami rikuru, ni wowe shami rikuru ryatangiye kumera kuri ca giti. Ariko nturi igiti, iryo kanisa si ryawe. Ko ndavugana n'abashumba, ikanisa si ryawe. Wa muririmbyi nimbuzi uririmba bakavuga ngo uyu mwaka ni wowe ufite microphone cyane, ni wowe utera indirimbo nyinshi, ni wowe uramya abantu bakaja mu mwuka. Ntabwo uri igiti, ntabwo uri korali, uri ishami. Abantu benshi usanga kuvuga ngo nimba ashoboye ikintu, tuvuge ku rugero nimba ari umucuranzi yacuranga neza akavuga akatanga kubyirata ati nije mucuranzi wenyine uhaba. Uri ishami, ntabwo uri igiti. Kuko uhavuye hazaboneka abandi, ugiye hazahaza abandi, handi bakabikora kuko wabikoraga kandi wa murimo ugakomeza ukabawo. Tumenya ko tutari ibiti, turi amashami. Ishami rigira igihe gito, ariko igiti ni igiti. Kandi iyo uje kuranga ubwiza bw'igiti ukavuga ngo zino mbuto ziva ku kiye giti, ntuzuvuga ngo zino mbuto ziva kuri heshami, uzuvuga ngo zino mbuto mpandya zitwa gute. Ntibazakubwira ishami ryazo, kandi ishami ryo geze za mbuto bazavuga nyiri igiti. Umurimo wose tuba dukora wo mu nzu y'Imana ntitukaza twishira imbere, kubera ko igihe cyose ubikora ntukaza wishira imbere uzuvuga ngo ni umurimo w'Imana ndi gukora. Hashigwa Imana imbere. Imana ariyo tuba dushira imbere. Oreyo gushiraho amazina yacu imbere ngo nitwa apostle, ngo nitwa archbishop, nitwa ndamazina matito yose dushaka kwita. Pe importe nushaka wita uko nushaka wisa amaserafi, nushaka uko wita nta kibazo. Ariko uzushira inyungu z'Imana imbere, uzushira izina ry'Imana imbere, oreyo gushira izina ryawe imbere. Nimba uzutanga sadaka ukavuga ngo nijeje nyine ugize ino ministeri rino kanisa, ngo nijeje nyine ubikora, nije mu sponsor ndi hanze ubaguze, ugasanga wisha ibintu byinshi uhabyikira mu izina ryawe witwa. Uzumenya ko igihe cyose uhakora uri ishami, kuko nyuma yawe hazaza abandi na mbere yawe haje abandi. Vuga gusa ngo uri ishami rikuru kuri ca giti, niwe waremye mbere, ni wowe waremye kuri ca giti mbere. Ufungura iryo kanisa, ufungura iyo ministeri, ufungura ico cumba c'amasengesho, ariko ntabwo uri igiti, uri ishami. Ubwiza bw'ishami ni iki? Ubwiza bw'ishami twavuze ngo ni imbuto. Igihe cyose utazera imbuto uzaba ishami ariko ribi, kandi bazagukuraho. Niyo mpamvu usanga umuntu avuyeho akajaho uwundi, kandi waje kuvaho ukazima
ikiza kibabaza mu buzima ni ukuzima kandi uhari, ni ukwibagirana, no gusa n'uwapfuye kandi uhari, ukabura muri sosiyete. Bakazabaza ati sura muntu wari umuririmbyi byaje kugenda gute, ko yari umuvuga butumwa mwiza byaje kugenda gute, ko atakomeye, ko atakomeje ministeri yiwe, ko itakomeye iyo yarahagarariye, ko yari umumama mwiza, ko atakomeje kuba umumama mwiza. Weza imbuto mbi barakwamura bagukuraho, nta kindi kintu cavuyeho, weza imbuto mbi hanyuma baragusimbuza. Imana izigusimbuza, hazamera irindi shami ku ruhande rwawe rugakora bya bintu neza bigakunda. Mu buzima busanzwe uzumenya kuri ishami utari igiti cy'umuryango. Nimba ufite ubushobozi none uri ishami rifite ubushobozi rishobora kwera imbuto, abavandimwe bakagusoromaho, umuryango wanyu ukagusoromaho, igihugu cyawe kikagusoromaho, ubwoko bwawe bukagusoromaho imbuto nziza, arizo bikorwa byawe. Ariko tukazavuga ngo ni jewe bwoko, tukazavuga ngo ni jewe muryango, tukazavuga ngo ubwo ufite ubushobozi none ngo nta rindi shami rizabaho, ni ukwibesha cyane. Umuryango wanyu ntabwo uri igiti cyawe, wowe uri ishami ry'umuryango. Ariko ugasanga umuntu nimba afite ubushobozi akaba ashaka guskandamiza abandi cyane, kubakandamiza, ugasanga ashatse kubirata, kubakoresha cyane, ugasanga ngo niwe uvuga, nyuma yiwe tarindi jambo rihari, nyuma bakora icyo ashaka, ari wowe wenyine utanga suggestion, barya babakene ntibakivuga mu muryango. Ugasanga ngo uri ufite ubushobozi niwe dushira imbere, niwe uvuga. Uzumenya ko mbere yawe uwo muryango wari uhari, na nyuma yawe uwo muryango uzahoraho, kubera ko umuryango wanyu ntabwo ari wowe giti cyawe. Wowe uri ishami ry'iki gihe, ryo uyu munsi, ry'iyi myaka, kugira ngo were imbuto zibafashe mu muryango, ariko ntukazumenya ngo ni wewe muryango. Mu buzima busanzwe urimo gusanga umuntu nimba ari hano hanze, kurogero afite ubushobozi kurusha umuntu uri muri Afrika, agasaga amukoresheje amafuti cyangwa amakosa cyangwa ibiteye isoni, ibikoza soni, ugasanga nibyo agiye kumukoresha ngubwo afite ubushobozi, ngubwo ari hanze. Oya, ntabwo uri hanze nk'igiti, uri hanze nk'ishami. Imbuto zawe nizo nziza, kandi nukomeza kwera imbuto, rya shami ryawe rizahora ari ryiza, rizahoraho. Niko ijambo ryavuze, baryagamya amahaga yaryo, rizahoraho, rizakomeza ribe. Ariko nimba wera imbuto mbi, igihe cyawe kizaba kigufi, hazaba irindi ishami rigakuraho ishami ryawe, wowe ishami ryawe rikibagirana. Nshuti bavandimwe, dukomeze tugire twera imbuto nziza. Tuzatumenya ko akazi kose tuba dukora, tuzatumenya meme n'umuryango wawe, kuko umuryango wawe nyuma yawe bazababaho, kandi na mbere yawe bari bariho. Habe n'urugo rwawe bwite, ariko uzumenya ko uri ishami, ubwo uteganywa kwera imbuto nziza, ariko nturi igiti cy'umuryango. Ntukazofata ngo ufata abantu bose bashire mu gatebo kamwe, hanyuma wivugira icyo wishakiye, ukora uco ushaka, ngo ni wowe ufite ingoma. Habe no muri leta, nimba ufite uwo mwanya, ukamenya ko ufite iyo opportunity, tukazutegeka abandi nkaho wowe uzahoraho, tukazutegeka abandi nkaho wowe ari wowe nyuma y'abandi, ari wowe wenyine, ari uri igiti. Nyuma yawe bazarandura bya bintu zose. Oya, nyuma yawe bundi buzima buzakomeza, nyuma yawe igihugu kizabaho, nyuma yawe ubwoko buzabaho, nyuma yawe ubwoko buzatabagwa, nyuma yawe bizagenda uko bizagenda. Ariko uzumenya ko uri ishami mu mwanya wawe, era imbuto nziza, kuko uri ishami, nta kindi ishami riza ryera ni imbuto. Hanyuma rero adresse yawe ndikaze yitwa igiti, adresse yawe iza yitwa imbuto. Uzogira imbuto nziza, hanyuma imbuto zawe zitwe nyirigiti, kuko ari we nyirishami. Mugira ibihe byiza mu buzima bwose. Ijambo dukuyemo nuko tutazaba twiyita ngo ni twebwe biti, tuba twita ko turi amashami, kandi ishami ryiza ni iryera imbuto. Uzawera imbuto mu muryango, wera imbuto muri quartier, wera imbuto mu gihugu, wera imbuto mu itorero, kuko uri ishami igihe cyose, ntabwo uri igiti. Kandi uzushira izina ry'Imana imbere, uzushira izina ry'umuryango imbere, uzushira izina ry'ubwoko imbere, kubera ko abariya abantu, ubwoko, igihugu, Imana nibyo biti mu buzima busanzwe cyangwa se mu buzima bwa gikristo. Hanyuma twebwe turi amashami. Uzawera imbuto mu bwoko bwawe neza, ariko ntabwo uri igiti cy'ubwoko. Uzawera imbuto mu muryango wawe neza, ntabwo uri igiti cy'umuryango. Uzawera imbuto
mu itorero ntabwo uri itorero, uri igiti, uri ishami, ntabwo uri igiti. Bwira ibihe byiza, turabakunda bose. Shalom shalom.